Aha, rero naze rwose. Hanyuma reka duhite twinjira mu byacu by'uyu munsi tuganira byinshi cyane ariko bigaruka cyane kuri Rwanda Premier League. Kiyovu tuyireke igende. Rayon Sports match chatira zikoze. Aperi ndayiravuga iti intare rwose yari yarasinziriya ariko nubundi intare irazi inyama yaraziraje izirya bukeye bwawo. Hanyuma izindi kipe nazo hari zagayitse. Twinjiye muri championa kabisa. Mu nyemerere duhere ku munsi wo kuwa gatandatu. Wa gatandatu kabisa. Muri match ntoya zigeze ziringaniye. Tugenda tuzamuka mu bigugu. Etaseri yo yaroshywe mu kivu n'amagaju nk'uko nabivugaga. Amagaju ku ahagaze neza ntabwo ibyo ari by'umuntu yashidikanyaho. Ntabwo twishingiye inzara yanyu. None se babyiteho. Inyamagabe n'urubava hari ibiryo ni hehe buriye. Yaratoraga nyuma yaho ngaho bamaze gukubita. Ubwo rero amagaze. Noke yagarutse rwose ku president. Nareka ngo ni ufite dola ngo afite dola. Ni ugira dola. Aka dola rishaye kitagaragara. Ayikomera bonye. Ku myaka ibaye ibira abantu barira hariye. Ubu cyagisambo cyo. Ubwo rero ba. Kabara kubizwa ibitego bitatu kuri bibiri. Isambo giye kongera kwigabayo. Noke yagarutse. Umupira rero wacu ugoye wa mugani wa Faustino nubwo nkuko bo wenda turabigara ko by'ibyo komite wa mugani banzu uvugira zirita bitatu kuri bibiri by'amagaju amagaju yari yabanje bibiri ariko tenseri niba muri mite barayibwiye bati ngwino urye imaze kurya yishyuramo bibiri ariko igwivutu bayitsinda cyagatatu iyo daheruka kurya ukabucakira amagaju banje bitego bibiri etenseri vinyuma mu cyo cyakabira byishyura ariko amagaju arabwiye ati wagutsinze ntaho yagiye arangira ku bitarara salama 1990 maze kirangira ibitego bitatu kuri bibiri amagaju amanuka inyamagabe yemye Tenseri nta byinshi rega birabi bari gupfundikanya ntabwo ikipe idakora imyitozo wayizeraho bizatsinze Ahubwo yari bana bari banambaye neza ntabwo umuntu azahura avuga ngo ikipe ntiyakoze imyitozo ahubwo ubwo Enoke naza agira icyo akora n'ibindi bantu bitwangwa ngwapo ngo nubundi ngo twaretse gukora imyitozo ngo tunganya na APR ngo ntabwo ibyo wahora ubigendera imisi za horisa ubwo umupira wacu zo kuntu bavugiye gukira na APR n'uje gukira amagaju n'abari oya ngo nguje utinya ngo ikipe ngo ngiyingiyingije ngo itakoze imyitozo ibyo ni ibintu byo kugenderwaho kuko ukajya kubiratira abantu ngo sinakoze imyitozo ngo ariko ndatsinda ngo uyu mwana ntiyiga ariko numuhanga ngo uyu mwana ntiyiga ariko numuhanga ngo azagakenga ariko ngabamize n'umuntu yaremye abantu hano aho ya ni duki yabo buyobozi bwa kare ka rubavu ngo nubwo buyobozi bucya bwagiyeho niba rebe etenseri ni kipe y'amateka ya kera idakwiye gusuzugura ariko iby'amateka ntibigikora rega muri uyu mupira Faustino bumaze kurangira ariko nyine iyo ufite amateka ugasuzugurika biba bibi biba bibi nyine None sugira ngo ibe ari ikipe isanzwe waba ubyibazaho ntago waba ubyibazaho etenseri ni ikipe ikomeye ifite n'abafana buryo ifite abaturage hariya iyo uhageze uhabona abantu ubwo rero twizere ko iyo komite cyangwa kugira ngo tubivireho rimwe iyo komite cyangwa irimo bande mutangaza Enoke ubwo niwe perezida
uyiyoboye hanyuma ba depite ubwo baracyahari nyine nk'abazaba ba reba kwa Saddam ahunga no bari urebe kanze ndebe kwa Jonas Mukude kuri Twitter rwose arabikwereka ubwo kibishaka ariko ibyo nari ngiye kuvuga ni ibyabindi mvuga nti umupira wacu aho nasekereje uwe noka ejo bundi atindananiwe aragiye ati bando ngenda garutse ntacyo zamuye arongeye abone amafaranga ucuruza arabuzahuye bwari bwarashegeshwe na etenseri burongeye burazahutse arongeye aragarutse cyangwa se habuze undi muntu wo gutekerezwaho wayifata biba bigenze bite babuze uvuga ngo ninde uza kuyiramutswa kuko abayobozi barabuze bajya mu mupira rundi akarere karamwinginga abura akarere kahita kareba ati niwe munya mupira niwe washobora kugira nawe yarebe inyungu wenda kamuramo buriya rundi azi barakubwiye ngo nta muyobozi wo mu mupira mu ikipe kenshi nawe adafite icyo ikamuramo uko bimeze kuko ntiyakwemera kugaruka adafite icyo ikamu ntibyabura rwose urwo rukundo burarungana bikwirukana ukarira ati ba ikipe niyahembye ejo ukabigarukamo bagahora bagutuka Pambona ari izindi nyungu bifite. Erega inyungu zo zirahari cyambere hari zo nyungu z'utwo dusoko two mu turere. Hari icyo cyubahiro nanone cyo muri ako karere kumva burya na business yawe ntibapfa kwihunga abanya. Iyo bazi kuyumuye iki. Z'amakipe y'uturere twatureberamwe hamwe ko yose usanga areba ikereke n'akarukrito matura rya mangahe. Hari abantu utuntu nk'utwo twavantage. Bijye bikorwa karariko. Nibaru ari nutoranywa bamwinginga akirika rwo byose byagaragaye ko nubundi abayobozi b'amakipe bashyirwaho n'ubuyobozi bw'akarere nange wa mugani n'ibyo babinginga kare iki utangiye sezo nta buyobozi ubundi ufite icyerekezo noneho bigeze hagati nibwo mugiye kwinginga umuntu atatangiranye n'ikipe yaguza abakinyi ntiyakoze iki ubwo rimwe na rimwe no kumujija ku musaruro azagira muri iyo sezo nabyo biba bikuye mbere ya hose ko niki cyatumye mwemera ko etenseri ijya gutangira sezo nta buyobozi ifite mukarindira ko bigera hangaha kumwinginga ngo naze kandi nubundi ntaho yari yagiye ubwo rero ngibyo ubwo Enoke nyine naza afatanye na depite n'akarere bafatanye bari bekwetenseri iminsi yakwicuma biba rega nimba rubukeye aya makipe nimba rubukeye nta buryo buhamye bw'imibereho yayo cyangwa nta buryo burambye bw'imibereho yayo tuzabigarukaho tuzabinyuramo kabisa hanyuma ubwo ni etenseri yakubitwaga nyine yakubitirwaga mu rugo tego bitatu kuri bibiri amagaje yari ameze neza musanze yo imusanze ngo turimo turaza dukurura igitego yatsinzwe wanjye denese rwose ko mbona ari denese akandana umupira aramucitse zihorere byihorere denese wahe rerere reba reba subizaho reba reba yarawiye amaga no munyezamu wa agese shot ni ryari komeye igitego cya gatatu reba reba we nasubiza inyuma reba yarawuretse reba ahubwo rero nawitsindaga ahubwo yarashonje wabibwirwa n'iki yarashonje wa muntu we ntabwo etenseri bakirya wabibwirwa n'iki ko uyu mukino utari mu bubiri ni system rwose yarashonje iki gitego atsinzwe byo ntakigenda uyu mukino wabwirwa n'iki ko utari buruseri ntawamenya hanyuma mukura yo wigana na musanze ntabwo tuyitsinda ntabwo ibujumbura umukino uri ibujumbura muntu okay rundi babiri bari bahuye baravuga bati reka twinjizanye na byinshi shana okay yego mukura na musanze ntitutindaho n'igitego kimwe kuri kimwe niko warangiye hari musanze kabisa mukura mukura ikomeza kwereka musanze ko rwose zavuka zaziye yibwiye zayiziza tehobwo muduhe ibirayi tugerekeho Muhazi United tsinda Rutsiro kimwe ku busa. Rutsiro igenda irira ati batwibye. Ariko byarimo mahorusha. Imikino ibiri rero y'ibigugu yo kuri uwa gatandatu umunyemerere mbe nyisimbutse ahubwo mbanze ntarukire ku cyumweru Police na Gorilla banganyije ubusa ku busa maze kwa Mashami Vincent n'iyi Police kwa Tabasi. Tangazaje bikomeje kuba bibi kwa Tabasi. Kwa Tabasi ni ikipe itagishima kabiri. Yarabanjiraza itsinda Kiyovu Sport bati kubita amazi bitatu binati yarareya ko yambwiye ati reka ntabwo ari Kiyovu bakinaga ngo ni junior ya Kiyovu Quatabasi irazinganya na vision nabibabwiye hano babwiye ati Quatabasi ni match izongera gutsinda urumva iraza ikina match amikare abantu bakajya bayigaragura bakavuga ati ni bya match amikare bari abakinnyi bashyize mu buseriye ubuseriye rero uterekanye muri ibyo bintu urumva
ukabuzana muri match nk'izi ngizi ejo ikipe yitwa Gorilla yakinije kwatabase kwatabase uretse uburyo bumwe bwa Samuel yakubise sho tukabita umwambo kidunda hafi za none wajyamo Gorilla muri na possession ni uburyo bw'ibitego yarusaga ari ugukina ari gutureme ibitego barase ebana wabonaga witwa Frank ayicenga nk'ucenga amazi buri kanya Gorilla ubone ndere mirabye imbere y'isa arekirasa yabwiye mashamati waranyi uri professor ari kubyo ntubwiye witwa kirasa yari derby urumva yari kirasa ari na wawundi wabanyezamu witwa nde Toma Higiro urumva bari bakane ubwo na babu babayivuyemo na barutanga burya rutanga mu kibuga ngo bari umutoza na ebana niko byari bimeze na nuri ya rutonesha Aizmon ngo bashotaga amashoti ya buri kanya polisi yaragiye barayiniga buri gikina bae vote bari barimo bae vote nabo nari mu rumwe buri bara bakinye menshi bazi ku rwanda rwa eh na wa mu defenseur w'umurundi uri ntuza Musa Omar yari ko bafitanye isano polisi na Gorilla yego urumva iyo polisi rero yaragiye iranigwa mu kibuga kabona solution ntazo polisi kibazo ifite rero ni kivoste ikibazo na defense urabona Christian muzima uri ya Mandela ni muzima urumva kabiri na gatatu ni sawa ni sawa ubona bafite ubushake Samuel ukabona ubushake rwose burahari ariko Yakubu ukabona arakururukamo gake urumva ariko nta kibazo iyo bigeze rero muri mediane yabo aba bakinyi kuzakina na biraguye first umuntu witwa Simeo akunda gukarisa baro cyane kuyikoraho cyane musanga nuko urumva ntabwo baro zibavaho ntabwo baro zibavaho muhagiri nuko urumva nguwa bedi nawe nuko arayitwa ubwo birangira ba Elija nta mipira bafite imipira kugira imbere wapi kandi ubwo nuvuga ngo wahengetse Didier niwe urimo gushaka kugenda niwe wihutishamo baro kwihuta Erija nawe yayifata agashaka gucenga abantu batanu arabacenga amacaye mwakinye tushe shemibanzu bareba bakinyi babo babuze gukina ibitushe byinshi biratuma baro yawe itihuta yego niro bayiba papura kugaruka ayayeye ukabona bose ni imiguta abadefense niyo bagiye kurwana nabo ikipe ubundi se ninde wagaruka muri abo muri abo bose uretse Simeo uwo ngo we musaga abedi ntabwo agaruka kugaruka ejo yagaruka gasekwe iri ku 10 ashaka kubwa ikibazo se cyo mumenyereza se none se abakinisha te kafite ba mediateur benshi ariko afite ikipe nini afite ikipe yo bakenye benshi nyine nange nakubwira kandi bakina styles zisa kuko nka baterega nta serving imipira imbere nta waruriho oya ntabwo arari mu bakinyi baratarayo icyo uvuga ngiye ndacyumva yo ufite abakinnyi ku squad nini fata base twaravuga tuti niyo kipe yaguze neza ndetse tukabijyanye na APR dushingira kuki tuvuga tuti yaguze abakinnyi cyambere bamenyereye championat y'u Rwanda abahimenyere bajya bageramo bagapfa buri ari ku rwego rushimishije aho bakinnyi ntaho bagiye iyo rero resulta ibaye mbi umwaka kumwe kuko bo wenda ubushize ntago byari bimeze neza ariko ukurikije ukuntu isoko bariremye ubushize baguze batinze baguze batinze inshuro baguze kare mashami yigira hanze y'u Rwanda kwirebera abakinnyi yego urumva abo mu Rwanda basabye arababona ahangana na za Lyon Sport kuri aba ba Elija urabyibuka bakirongoza urabibona aragenda yizanira abakinnyi mu gihugu cya Uganda inshuro rero ni igihe cyo kugira ngo mashami nawe abazwe musaruro yagenda koze tutabeshyanye mpuzamahanga umenye bari mu bazi musaruro cyane rwose pe aje tujya tuvuga ngo polisi ngo ni ubuyobozi ariko nk'iyishura abona ko ubuyobozi ari none se abayobozi nabo baba barimo none se bashyira igitsure oya nabo baba barimo kubera ko igitsure cyaba ari gikeya kuko ari cyo cyambere ga kuko ni cyo cyambere bakagombye kubikira abantu ubona barakaje nako kugira ngo bakinye batsinze cyovu turahura bajya gufelicita abakinye ndagira mu tsinze cyovu itariho mugiye kujya kubakomera amashyi aba bakinye ngo bazonye gukira tutabeshyanye ubikipe yatsinda cyovu yavuga ngo yakoze akazi wakoze akazi bapi ntaye ubwo rero niba abayobozi bagomba kwerekana isura aho Kiyovu udatsinze ibitego bitandatu Kiyovu ni igipimo cyo kwipimira aho kuvuga ngo ugiye gukina umupira ngo ndi ikipe ikomeye muri iki gihugu imeze uku nguku wowe Kiyovu niba utayitsinze ibitego hejuru ya bitandatu bingahe uri ikipe nka polisi waguze neza ni 10 yewe warangiza ukabona ugiye kwishimira ntsinze bayobozi nago bamwerekana ko wajya mu mupira ntago muziranye nawe Kiyovu na yari iriho ugomba gukanira ukavuga ati kubera iki mutsinze ahubwo bice Kiyovu ugwa ngo bashimye abakinnyi concentracity ye baraza visite banganye ariko mutangazaji bagombaga wihunga mbere na mbere mwigisha nawe ni nagomba kwirebere nawe tupanze fosi nyuma mwigisha ni umwanya ariko mwibira yatonganya ariko ugasanga abayobozi nibabyo mwigisha rwose buriya rero ndazi yo bikora kubera ko mutangaza afite ubusyo nyinshi
Opsiyo nyinshi ariko zitagira kamaro. Oya zitagira kamaro gute se. Abo bakaterega sabakinye. Nese mutangaza. Bakirongozi ntibaje arabo. Ejo nawe aririmo. Eh? Ejo nawe yigeza cyangwa. Kirongozi ariko yaravunitsera. Ngiye reka reka kipe y'igugu niyo arimo. Nasimbuye cyane. Oya nejo kandi mubona kuri bench ya police yarariho. Ntabwo ni wawe ko yaje akomeye byagenze bite. Ayo ariko nyine niyo mpamvu biri bubazwe mashami. Kuko twaragaraye kuri bench. Twaratega nawe yarahari. Bench yariho ku Rovisi, iriho Katerega. Iriho Peter Brevo, iriho Senjobe, iriho Fred. Senjobe nago yagiyemo. Ubwo ikigaragara Muhozi nawe yagiye. Kwitonda ari, iriho Kirongozi, iriho Pasi nakuki. Ayo bench urumvida gukomeye. Abantu bari. Iyo bench bakina amakipe bose. Uko byagenda kose. Ariko nyine nabakinyi baraho tuye duseka. Oh ijya duseka gute. Duseka gute. Oya none se mashami ni watoje police bagiye ko abakinyi bose police igogura. Bakagenda bagapfiramo rero ntaza. Ubwire mwigisha ntaho yabihungira ibintu. Nariko ndagwemerera ariko none se ko atari utoje police wenyine. Abakinyi bose bagiye muri police ko tuvuga ngo bagiye. Ariko nyine agomba gukora itandukanye. Ubwo urwitwaza umutangaza. Ariko nyine si uzava na karakteri ya police ubu mu kazi kawe uzagakora ntabwo ntashaka kurusha aba basimbu Robertinho ntabwo yavuga ngo Julien Mete ntiyatsindaga ngo bashyaho ngo yaraje biranga mu masudi byaranze ugomba kujya mu kazi ugomba kujya mu kazi nawe nyine nk'umutoza wa hatari yo pressure ni mujyo azifasha we nyine abakinyi kwa zamata abayobozi ko batayidushira ugomba kujya mu kazi ugomba gukora ikinyuranyo cy'ibyo abakubanjije bakoraga wowe ugakora ibiri hejuru ya ni nawe nyine abantu intwari zituruka n'amateka akorerwa nimubera umutoza wihariye niba batwara igikombe cy'amahoro bose kumva umuyobozi arimo aravuga ati ndabashimira cyane mwatsinze ape mwatsinze igikombe cy'iki yarangiza ntabwo duteguye shampiyona ibyo ni mu gihe cyacyo tegure shampiyona biriya biriya amashami yabidefanda akavuga ati yego twatwaye cy'amahoro na shampiyona twahuye n'ibibazo twaguze dutinze twamenye iby'abanyamahanga ukererewe ziragura abakinnyi nshaka oya n'undi rwitwazo rwari ruhari abakinnyi ba polisi baravunikaga mu gitondo na nimugoroba nacyo kibuke kuko hari aho byageze mu ntego za polisi igeze mu rwanda ngo turashaka shampiyona none ubu ngubu oya ikikwereka ko bashaka shampiyona ndetse no kwitwara neza ku mugabane w'afurika ntuko baguze nyine b'abakinnyi twavugaga ko barimo gukina icy'ingenzi si ukuvuga icy'ingenzi n'ibimenyetso bakwereka wagura umukinnyi wa miliyoni 40 udashaka igikombe oya ugishaka miliyoni 40 ziyeye oya cyase niba bakirongozi niba guzwa amafaranga kirongozi nawe ni 40 none se bahirije abaguzwa nda yarashoye oya mutangaza ni bari bazi champion ikajya na Uganda ikaza n'abakinnyi ikajya Ghana fasha twemeranye ko mwigisha uko byagenda kose iki kintu ntaho yagicikira kandi yakubwiye ko nta n'uruhare rw'ubuyobozi ari senari yagishakaga yatsinzwe none se we ni utanganya ereka ibyo ni wabi ereka ikiba icyambere banganyije na fisiyo uno kuvuga ngo amakipe ya yandi kwita kuba ari yabakabaye bavanaho amanota niyo ari kubagaragura cyangwa se niyo ari kubahagama kuko turabazi akenshi kuri za penareyo ubundi akenshi hari igihe bagutengu harugusa ubu izi za gorira na za fisiyo ni nka kwa kuntu umunyeshuri ajya mu bizamini bya rurijiyo mu bizamini bya siporo posti nyo buriya ngo kwiruka yaba uwa mbere ariko bagera muri mate bagera mu gifaransa n'icyongereza za shemi za biyoroshi bikajya bikumugaragura mu gitondo na nimugoroba none niba rurijiyo yakugaraguye niba muzike yakugaraguye wananiwe kuririmba nk'uko utabizi mutanga za muzike ntiwayicobora wagiraga abiri kuri atanu byanze ntabwo nagiraga nagira urambwira ngo ibyo bizamini binini bya peri bizamini bya reyo nibiza uzahivana nacyo tukirebeho azayivana ubwo amashami nawe nagende iyo bagaragara ku mace izi trebete national azikoresha ahubwo ziramwicira burundu zirabihura zirabihura niyo zibihura nakome azibona oya none se ubwo yohereje benshi reka kubasigara nari abo nta mace bategura bahita bigira mu byabo nkaba mbonye ya ariko igitsure yakakigize iki ariko se reka mwubaze mutanga sa niba koko muhajiri umutoza w'ikipe y'igihugu abikweretse n'abantu mu mupira bakabivuga bati muhajiri hari n'igihe byageze buretse hari n'igihe byageze baravuga ngo muhajiri n'amashami ntibacyumvikana none se kuki ukomeza ukamukinisha n'umutoza gera udafunga umurimo wawe uvuga uti umukinnyi niba nakigenda ubuyobozi bwaramuguze urabubeshyera urabubeshyera ubusa mukize nuko ahubwo yigeze kumushyira benshi nabwo agatsindwa abanyamahanga bahita babangaye urabyuka ko yigeze kumuhana abanyamahanga bahita babangaye yakuramo musanga kazana pasi musanga zakina ibiruta ibya pasi Faustinho ubu nanone muri buze kumbwira cyane nanone mba mbabwira umurize ubu nabo bakubwira ngo ngo ikibazo cy'abanyamahanga ngo cyatugonze ubu wava ngo ikibazo none ya ubu ikibazo cy'abanyamahanga cyabagonze n'abarimo ntacyo bari gukora hagira yakinaga ku ruhande umunyamahanga yashyira ku ruhande ubwawe uravuga ko abedi ntiyagarukaga musanga ntacyo ari gukina ukatubwira bavuye ngo ikipe y'igihugu y'abarundi bo ntabwo yagomba kubakinisha rwose nta kintu cyari kirimo
none kuki kitari kirimo ko nta we kandi bikubwira byo byira avana mabit era Faustinho iyi police quarterback nubwo tuba tuyivuga mbonye impamvu yatinyaga n'ikizamini cy'icya gicuti te aricyo bita konkuru urabyita icyo bita gakera konkuru nasionale zo ku karere eh konkuru zo ku karere eh akavuga ati konkuru ko ushobora kunda bivura noneho ko bahagaritse champion yo konkuru mwayigesha mwana mashaka konkuru ya penalty byarangiye konkuru ni muyemere mukine na Lyon Sport ariko se bagaragurwaga na gorira bakagaragurwa na physio bakikorereza ariko nyine na matches hagishutse bakina n'abantu banakigenda niyo chip isigaye kuri ibyo bintu ngizo za visa bigeze matches za mu gitondo bigeze gukina na gitu kinyoni bakabanya ibitego bitatu kuri bitatu bagina za matches za saa 4 ukumva ngo bakinye na Interforce saa 4 abantu bari kwinywera icyayi cya saa 4 bari kuri mucyo bitatu umukinyi uri kumenyereza gukina saa 9 yakaniye uramushyira saa 4 za mu gitondo harabatashye batinze ubazindukirije mu kibuga baraye mu kabari ari wa mugani barayibinkwera bikeka kuri ibyo kunywa bazi ko ari kavizi bagiye gukina nabo bakaruhutse uti muze mukini saa 4 kandi binkweraga ka rero police ibyayo nakigenda bani myitozo cyo ku munsi wejo ku cyumweru rero twagiye ku munsi wejo ku cyumweru indi kipe yakinaga ni Kiyovu Kiyovu genda urakina yari iri mu kibuga yagiye i Rubavu gukina na Marine kama se bwose abayovu bose bagurutse avuga ati match rwose dukora uko dushoboka twese kibuga cyose twamagana ati byo muvuga mwishinyagura baragurutse baraguruka bahaguruka niki nuko binsaba gusubiramo ibyo mba naravuze ariko nyine nta kundi kuko y'abantu batumvise ukomeza ubibutse ibyo bagombaga gukora mu byukuri abantu bere kubeshya Kiyovu Sport bakinye ifite ni nka kwa kundi umubyeyi yereka ikigeranyo kiza cyane Faustinho ukabyara umwana ukabona umugongo ntufite imbaraga uti uti umwana ko afite imyaka 5 akaba atagenda sende ni buri kubyumva none se nyina ko adafite umugongo uragira ngo agende gute ajaka yigendesha nta mugongo umugongo utubakora umugongo waragudutse wagize ibibazo wenda bitewe nuko umubyeyi we yamubyaye hanyuma urangije agize imyaka 5 uti wa mwana we utarakamba akamba gusa rwana nabyo bigoranya kururuka uti ngaho gende mu byukuri iyi Kiyovu mushaka kwitsinda ifite umugongo iyi Kiyovu bayovu mushaka kugenda ifite umugongo nawo narababwiye nti urajya muri Mediane aho hose hararangaye ni n'ugufungura ni cyambu kigendera cyambu ki Dar es Salaam none niba mudatekereza kuvuga ngo dushaka amafaranga twemere tumutakambire dutakambire musenga ubu ni Kiyovu Sport igeze ku kigero cyo gutakamba aze nibuze barebe ko hari icyo yakina hari hagati mu kibuga utakambire Ferwafa barashidi bajye mu kibuga ufite abadefanseri bashizemo barimo bitwa bagibahati nabo ba semitanza bya Ferwafa nibyarangiye ariko ibyo byararangiye nuko hagishoboka hagishoboka none se Crispe ejo bundi bamusabaga bateze oya noneho ugiye ngo kurwana no kujya kuzana abana b'intare kandi n'ubundi nawe ufite abana ba junior abo bose nabo ntacyo bahindura ku musaruro cyo vuri kugira cyo vureka kubeshya beshya narakugiriye inama nti sezera muri championnat y'u Rwanda naho ubundi uzaseberamo bazagutsinda 6 7 8 9 10 faze retour uzari umuba iki ngiye cyo navusaba David David yarabirebye aravuga ati sinzi niba azanagaruka aranyanyagira sigaye abisigira abantu aho ngaho abasigira uruntu rw'urutwaro rurerure rwo kwikorera bigoranye optionnaire abasigira impyisi mahumu ya rwose optionnaire ebyiri niyo gusezera muri championnat y'u Rwanda akazaba kubita igihano mwazahira mu cyagatatu mwazahira mu cyakabiri aho zabashyira simbizi nimudakora ibyo ngibyo Kiyovu Sport izaca agahigo kubera ko ubu amakosa iri gukora hari amafaranga itakaza muri izo ngendo mu guhemba abakinnyi n'ubundi gatsindwa bine uzi ikizabaho Kiyovu Sport izarangiza sezo yose ifite amanota 3 kuri 90 mutangaza cyo gususpanda sura abona gishoboka icyo kintu murakibona cyo gishoboka kandi byemewe Faustin yego urasha abayovu murashaka ngo ikipe yanyu izarangize sezo ifite 3 90 yewe ndumva kunya batatanye ingufu kuri no championnat bazicoka kuzamanukamo bafata ahubwo bushobozi bakabwungukanya ku buryo deuxième division bazaba ari mu mwaka utaha baba bakomeye icyo nicyo gishoboka bakaza kuko barage bafite amanota 3 90 ikipe izajya kugera yo mwese mwarashwanye mwararyanye umwiryane waraje bitume manuka no mucyo cyakabiri muzo shaka kwitegurira yo none se bakina na reka batsinda 10 wagize ngo hari uwabakiza hari uwakongera no kutanga amakipe yose ngarayishaka yose ravuga tuwaduha Kiyovu
Kuna wuya ngo bari inyuma ngatanyije bagerageje kuri Marine bose banaje abasaza bati bose bavuga ati tuyitsinde ariko Marine bagerageje ariko ibitego baranga Marine rabatsinda kubera ushobora ibintu babyishe kera babyishe kera batuma bakinyi bari bafite bazima bigendera babatakaza bayihera bazi ko batazanjije bipfu busango arabacuka ngo agiye kubagurira bakinyi nuguze mu kinya kazana ngwitwa Kevin ngo yanarwaniye penalty se Kevin arayirata yongeye kubikora bya biri ya Batiste bako ya muri pepinier ariko yayirase uyu ngo sinamwamaganye bamuzana sinamwamaganye nimuzanye uyu muntu ko yananiranye baranga baramuzana bitewe n'inyungu zabo yayifasha arabwiye ati mwese agenda barakwita ubu ngo gutinda kuri kiyo vahubwo mureke twigendere rega tugaruka hejo tuzabatuye ibibazo kabisa iteye ibibazo se wayigira uti tuzatuyigarukaho tushaka n'abahunzi bayo musengo nibabanze bamugerageze icyo cyonyi igihe cyose baki arabibuza oya ariko umuntu na Sherifu bayo ufite nk'abakinnyi uvuga uti bashobora kugumana umupira mu gake nibuze ariko noneho ibyacu inyuma byabuza urumva ibyacu kuno inicare ibyo byabana nabyo bishyire ku muntu ibyacu noneho ukuntu biba bipfuye mutangazaje abantu biro truva ibintu byapfuye igihe wakamuzanye ngo abamenyerana n'abandi muri iyi Treve International iba yarabayeho ugakomeza gucyocyora nabwo acakomeza gushakira ibisubizo aho bitari ugakomeza kubeshya beshya ariko ikindi kibazo ukaba ufite ntuza ufite uyu mutoza bipfu busa mu myitozo ukoresha aba bakinnyi batazakina na match zagiye arya n'induherutse kumbwira ngo wabumubonye muri match ya Kiyovu ya Gishuti Cedric se nawe yanajeje barazitera banga basirwa se watsinze igitego se bise mu match amikare cyangwa ngo nonde witwa gitenge niba ari gitenge arakina iyo matches azakina he nyine iki kibazo nyine mutoza agomba kubashira kuri ritime ko ari wo bizaniye se twagiye rero ubwo Kiyovu niyo rwose niyo gusabirwa nawe bya birabo urayisabira siki ndayisabira ko niba hari umuntu wayishyize mu bibazo hari ibintu ubona byarenze nayire kure nawe yagarutse yarayirebye nawe ya ayarebye ariko ari akara mu bundi buryo indese Juvenal ubona wakotobaga ibintu gusa niba baranamugaruye nyine ni ngibyo byose ibintu birapfa mukongera mugashyiramo ikindi cyo ni ubundi njyewe ibyo mbabwira niba Kiyovu Sport kuko nubundi Juvenal nyine niwe wayishe ni muyireke ipfe nubundi adahari nubundi yarayishe ayihure baravuga ati na nyine wo mupfu yakwataho bunya none se Juvenal niwe nyiri umupfu none se nyine wenda niwe wawishe nyine we ushaka kumwiterura oya ahubwo niba yirekepe adahari agende atazabeshya ngo niwe wayizamuye ariko nibakora utwo tuwopusiyo two kuvuga ngo bamasengo baze gihe ntabwo nemera ko Kiyovu ku izina ryayo ari ikipe yo kugenda gutyo nirwa n'urugamba nyine umugabo agaragara mu bibazo nirwa n'urugamba kabisa ahubwo ngo bagahugira ngo kuzana ibya wade ngo ngwaze ngo wade utoza abana arabatoza abana abajeti wawe twarahuye wade wade mukuru bombi na cya gisambo kindi bakorana bose nibyo rero kuri Kiyovu ibyayo bitagahinda reka tujye ku munsi wo ku cyumweru wari umukino wari wararanye kuwa gatandatu wa Pele n'ikipe ya Gasogi United uyu mukino kubera imvura nyinshi yaguye ku munsi wo kuwa gatandatu mu masaha y'umugoroba nyuma y'umukino wa Rayon Sports na Bugesera uyu mukino imvura yaraguye rwose ariko watangiye hanyuzamo ugahagarara nyuma y'iminota 15 abasifuzi babonye ko ari ngombwa kuhera ku cyabanje kuba kubera umuriro wari watangiye ubanza kubura kuri Stade Regional nyuma y'uko match ya Rayon Sports yari imaze kurangira bashite uragendera tigakacika urumva match igatangira itinze nabwo yatangira itinze imvura nayo ikisukanura iminota 15 umupira ntabwo wagendaga no mu mukino warebaga n'imbere ye urebye ku mafoto ngira ngo nduze kubaha mu mafoto niba yafite poste urumva nta mukino warebaga n'imbere ariko mubanze munatubwira babanjemo nabo tubanze tubamenye ababanjemo ku ruhande rwa APR Football Club nyina poste mu kanya abatubwira twagiye ko harimo umunyezamu sangwe Pavel Nzira akaza Kajeje akaza Claude akaza defense yarimo Swan ndetse na Clemax Swan rwose wigaragaje neza cyane akaza muri Mediane yarimo Dauda akaza Lamti ndetse na Lamine Ba hakaza ku ruhande rumwe witwa Ruboneka Jean Bosco ndetse ku rundi Arsene Tuguma mwatakarimba Woma umva ko babakinnyi yari yabakinishije wasanga bari bagiye kumusaba gukinisha aba bakinnyi kwa gatanu Ruwanga kandi nimubwira ko yari yakiza urumva bose batari moze Ruwanga kandi niba Swane yari ari muri defense hakaza Dauda hakaza Rampti hakaza bose ntibabona iminota n'ubundi
ubwo wenda haburagamo kidebere na ariko narisene nawe mwegeke mu banyamahanga nako muba kinyi bahuzwe abengekera mu nyungu zawe abakinyi ba peri bose arisene nawe nawe muzanye reka ibyihore ibyushaka zangenekereza byihore abantu bitavugwaho rumwe cyo nangiye kuvuga abakinyi niho babategeka cyamutoza niho ureme nawe yavuzwe bitavugwaho rumwe kuko match etinse ndakubwiye ubwo se bakidebere bo nsababo ntayo yongira uyu nabo nabo bandi aba bandi aba baguze ntago bari bahari muri munsi ntago bari bari Kigali ntago bari bari gusa ariko nawe ariko se wa muganiza impinduka zazishingiye kuki mutangaza ariko yisenye niba warasoje match abonye ko ariko bashatse kubakinisha nubundi kandi babujya n'ibyo byabyaraga umusaruro irubavuye match banzuze kureba na 1.5 Yunus akaba yajya ku ruhande Yunus kujya ku ruhande numva ashaka guhindura mu defense mu kinyama z'iminsi akinisha muri defense yaherukaga muri match amikare ziwe n'uyusuwane babanaga urumva none se nibizaje zagaragara mu mpira w'ikipe y'igihugu kare sezi kageje se we yaragaragaye oya nyine nta wundi bishuwa afite cyane atakinije nzotanga ntabyo ari yo mpamvu kandi suwane yakinye neza cyane iyo ndaza kugaragaramo bari no kugorwa cyane hari kugorwa se bagorwa n'iki ikintu cyari kirimo Leonidas ku munsi w'ejo cyaguye Aperi Foste ubwo twari twasozaga ku munsi wo ku wa gatandatu urumva Aperi Football Club yari ifite abakinnyi benshi bahamaga mu ikipe y'igihugu kujya muri duweli na gasogi gasogi yakinye na Aperi niho umukino uzarebe gukandagira nyiranguzi n'amaruje bajya bayabaheramo urumva uburimo igikweto cyinshi ubona gasogi yakaniye match kwa kundi nyine n'inkweto uyibonamo niba warigeze kubona wa mutoza wa physique yigeze gutoza Aperi wamwibuka yigeze kurwana na wa wundi akiye na Bio ya Berikawe na Bir Berikawe urumva yigeze kurwana na Namana wita mukatu kone oya ni kone Tidiane kone urumva nuba ngo match yabo iyo bagiye gukina usanga benshi bakanyanya kubera rero iya agressivity ngo ari kuko kone yari yaragiye uyu Adiri na ntuza abanza kone yari muri gasogi yari yagarutse muri gasogi yari yagiye mu gasogi sogi nico giye numva maso rwa nayitoje yo match sibyo barashwanaje imatch rero ya Apple na gasogi usanga irimo rwose inkweto nini cyane neje igikweto cyari kirimo kirimo ugasanga rero abantu bakiri bari mu ikipe y'igihugu bahamagawe kujya muri zo duel barahungaka ntabwo wabonaga ruboneka yiyangaje muri iyo nkweto ni wabonaga kageje yiyangaje muri iyo nkweto ni wabonaga Lisene yiyangaje muri iyo nkweto Clema nuko urumva ukabona nyine baravuga ati wavundikira kuri iyo match byageze naho Arisene rwose ayibona akabona byanze ari simbuza uwitwa ntuza kijyamo bahise mukandagira ubwo gasogi rero nta kigenda kandi yashaka gukina gasogi yumva iba yakanye match urumva wahuraga n'ikipe nayo idashaka gukina nk'igice cya mbere gasogi yari maze kurya jone eshatu kubera igikweto kubera igikweto gutera mu izamu se gutera mu izamu reka da Aperi yakinaga amakoroneri ya buri kanya urumva ubona Mediane yaramutira urumva kuvuga ngo je wake yaramutira bizi ya tekniko mafite we na Lamine Ba kubambura udakoze pressing iri hayi ntabwo byakunda bakoraga rwose je yakoraga pressing ya ndi ngufu mu gice cya kabiri ho umupira Aperi yarayiretirika gasogi rikinira ijya amazone yayo bitambere Aperi shaka igitego muri iyo minota ihaga ivuga ati reka tukibona kirikare turuhuke imari yakibona kibonye na n'umutoza wa Aperi nawe yigumira muri systeme ye urumva bya bindi yarondi azajya avuga ati twigumira iwacu namwe mugumi wanyu gasogi kawuno bagize ukawuhanana ariko wagera muri defense suwana agakuraho yemye rwose we na Clema hanyuma abasatirize se basatirize mbo mana mpira yabonaga na Lisene barayimuhaga kayirwana nayo mpaka bayirenganyije kwa kundi wabonye match ya Musanze cyangwa yirubavu na Lisene wabonaga imipira myinshi abatoza bakavuga se kwete shiramu barafinda wenda yihutisha umupira Arisene ageze aho abona iminota ageze kuri za 80 aravuga ati nakiciye akazi riko bafana bataza kongubitira muri kibuga arisimbuza urumva yari yivunishije umuntu yateye santire umupira mba umakozeho umutwe ugiye hanze yarananiwe yarananiwe yabonaga inkweto irimo akavuga atandacenjamo akaguru ko byamusabaga akajya muri duel nawe kugira ngo afashe se gasogi izo diweri zazo zitageraga ku izamu zari zi ntabwo zarengaga rinye ya Aperi yahindi uvuga ngo muri box reka reka ariko gasogi buri kanya agapira wabonaga igashushanya Maripango yagiye muri mita ya kabiri araza bagwa ati Maripango we na Kamanda Serge ari afite umwate barasimbuye nta kigenda ye bari bananiwe se mbazi impamvu yari yabicuje haja nta koko wete nawe koko wete ni wari wabanje mu buri atake urumva
ariko nta kintu yakoraga imbere ya Clément n'uyu nusa Swan ubwo nyina ariko na Gasugi yose ntacyo yakoraga rwose uravuga Gasugi nawe avuga ati kipe ntiyageraga imbere y'izamu kandi nanzira abaye umupira wakado undi wo gupasa bagahita huko shota ku mugingi barabyihorera ebantu umupira ugaruka usanga nzira nongera ubace papa ubwo nubwo ntabwo bari bakaniye mu byumvikana ariko yaterwaga mu izamu Gasogi yarashushanyaga pe ariko gushota mu izamu rya Pele ariko byaterwaga na defense ya Pele rimeze neza ko Clément na Suane n'abantu mubire rero utabatwara baro ku maguru na bahanga yahabetse n'amashoti ya kure abe kugerageza uburyo bwa kure maripango kandi maripango nawe urumva azaje ari kutubwira defense ya Pele ntiyigeze imera nabi nubundi urumva oya wowe ufite inyungu zawe kuko kandi abakinnyi ya Pele yaguze nababo kuzabakinisha wowe ka kuzana inyungu zawe kubera ko ni ya Pele ntiyigeze ibanga na Etincelles nta gitego yayitsinze urumva icyo abantu babategereje gusa igitego batsinze ni kongereza nziza hagati witwa Suane ndetse na Lamine na Lamptey Lamptey bateye umupira uyu nakubwira Garcene Arsene ahuereje Lamptey Lamptey arawusimbuka abanguzu baje abadefenseri bose ba Gasogi maze witwa Lamine ba areye umunyezamu Gasogi neza amaso ku maso aramudepozanye mpira wakure rwose aramushota igitego kijyamo birangira nyine icyo gitego ari cyo kibonetse ubundi buryo ni bwambaho mayateye n'umutwe umupira ujya hanze nta ubundi buryo nakubwira ngo Apeli yaremye kereka wenda mu gice cy'ame umupira ugitangira udukoroneri bagiye babona ariko Gasogi kirwanaho n'umunyezamu wayo na Gasogi nayo nta buryo Gasogi nakubwira uburyo yarebonye n'inzira ari uwihereye ba Hakim se Hamisi ntacyo bakoraga nakubwiye ubu ntabwo guhanahana baro ariko bagera kuri attack nta Gasogi nta mwataka igira nikabandi uvuga ngo nikabandi kubanda se yajya muri duel na bara basore ba Apele acirangira uko irangira uko ubwo na Apele ku yicajinga ngo uvuge ngo yakinye ibiki yabakinye batekereza mu ikipe y'igihugu nago bashobora kwishora ariko iyo ikipe y'igihugu se amavubi Faustinho none se amavubi bagiye guhita bajya mako kanya none se ubwe nk'inkweto yari irimo wewe se reka nkubaze oya Faustinho mutangaza umukino utekereza ikipe y'igihugu ntabwo akina ariko reka iyusi factory none se reka nkubaze Lamptey yatekerezaga iyi kipe y'igihugu Dawuda se yatekerezaga iyi kipe y'igihugu Lamine Basse yatekerezaga iyi kipe y'igihugu tubigarukeho oya wowe abo nibo bakinaga mbaho yatekerezaga iyi kipe y'igihugu abo nibo bitanga oya nyine nakubariye abo baritanga ukabibona ariko abo banyarwanda bazajya mu kipe y'igihugu aritanga gase bagatera mwizamu nyine oya witanga wowe urabona duhera abandi nibayijyamo sibyo akageje imipira yishejo sibyo kageje imipira y'icanga muzungu agiyemo bamukandagiye rimwe muzungu n'ubwo kurete kurete nseri kageje yishime pira myinshi none se nabwo yatekerezaga ikipe y'igihugu none se nabwo bamagaraga nyuma y'icyumweru ariko bamutangaza bamagaraga nyuma y'icyumweru bahise bajya mu kipe y'igihugu umukinyi wose utekereza ikipe y'igihugu akino wena kugenga abakinyi benshi batekereza ejo kujya gukina mu kipe y'igihugu batekereza amafaranga menshi nge hari imboga nemera iyo ufite abakinyi benshi bajya mu kipe y'igihugu hari imboga mizi nemera kuri APR ndetse bizanayigora nyine cyane cyane muri iyi sezo muri ino sezo bizayigura bano bakinyi bajya mu kipe y'igihugu uritanga ko wabona muri club zabo n'umutoza kubahuza Faustinho nabyo tubyemeranye ubu ngubu niba yaratangiye kuvuga ati reka none ikipe yanjye nyihuze bakaba bagiye bakazagaruka mu kwezi kwa 11 hari ahantu usaba abakinyi batajya muri national team ariko bamara ibyo ibi bikabije gute uzi ko nta kwezi apere abakinyi baba barakorana bikabije gute kuva yaza uretse se kafu yakinye abakinyi be bose nta gihe cy'ukwezi arabona abakinyi be aba bakinyi umutoza amaze ibyumweru bingahe atabafite si bibiri hafi rimwe atari bitatu aho yakababonye noneho ngo bahuze n'abamaze igihe atoza barongeye baragiye bagiye kumara indi minsi hafi ibyo wapfa ariko bavuga muri nasiyonari abakinnye muri nasiyonari bari bangahe abakinnye muri nasiyonari uretse Clément wenyine kwitoza si byiza kwitoza ni umva ikibazo cyabayemo utangaza iyo fagiteri ntidefensa kudakina neza kwa Pele umukinnyi utekereza ejo bundi babaye prime yangahe mabure wavunitse ubara afite ikibazo si cya prime ntabwo buri mukinnyi wese agomba ikipe y'igihugu ushaka kuyijyamo no kutayijyamo mabure utaragiye ubu narira umva ukuntu umutoza bizamugora mabure yakwepa match Rayon Sports navunitse aha ni hahandi umutoza azajya avuga se ndashyiramo uyu maranye igihe ndashyiramo umunyarwanda uvuye muri nasiyonali ese ndashyiramo ndetse ritime y'aba bakinnyi banjye ndi kumwe nabo n'abandi bahari irabiri ku ruhe rwego umukinnyi mwiza
wava muri national wava he niba udizavinga umwanya wa Burayi n'abanyaburayi bavuye muri break national keretse n'ubunani n'abanyaburayi iyo bavuye muri break international bararira ejo bundi nago nuza yanze gukira kuri synthetique kajya agenere Liverpool urafinya rafinya ku mugwa nti yakinye navuye muri Brazil nago itwe neza unase ko bavashura umwana karakana n'imari aracyari muko aracyari bamufasha kandi gusubira ngo ikipe karambu yigasaba yaratangiye kugaragaza ibimenyetso byo kuba yavunika nonese ko njye uri kunyumva nabi kujya mu ikipe y'igihugu sara ko bamurize ikibazo ariko ibi byacane n'ibi byafukone ni byinshi birakabije ufite abakinyi barindwi babigiyemo 8-9 abandi ukabasigarana ndumva apere ubwo byanze kunze biri busigarana abakinyi hafi 13 niba atari 14 apere si nifite umwe ariko wonyine muri aka karere umva mubwire Tanzania ikipe yabo y'igihugu izahura ku munsi wo kuwa kane bafitanye match na Sudani barakina championa bakinye derby n'ubuse wacu sibo bagaza deba bitakira fatwa bita Ibrahim Baka Neba diweri yakoraga ejo bundi muri match. Neba badikson cyabudira ribakoraga. None se ya ni derby ni cyane ku yindi match zabwe. Wo yabyihora match cyangwa kubeza. Foste. Ramti atekanga mu izamu. Kandi nkubwira ngo passe haya risene. Abo se no baratekereza national. Ariko se nkubwiye passe haya risene yaguye hejuru kandi risene yanga kujya muri duwera. Risene sagiye kubanza mu mavubi. Ariko azajyayo yarahamagawe yo primary nge we cyonzi. Aperi cyo kipe ifite umwe ariko wo kohereza abakinyi mu mavubi. Oya. Foste. Bamuhire Kevin ntabwo yatanze passe ejo bundi. Foste. Najya mu mavubi akusi foste cyibyo umborenga niyo kibaje ubu umemabure nari mu kubabara emabure iyo za kumenya umupira umupira hari n'igihe umukinya si igikombe cy'isi wowe ndi kuvuga bitandukanye n'ibyo muri kuvuga ejo urebye ubwo nuza namukara Leonida ubu kigiye ku mukinyi uhamagaye mu ikipe y'igihugu ati itangije na kujana muri club agomba kwita ubwo sinde nago bishigikiye ariko abakinyi abakinyi bareba kandi utangaza bareba igihugu utangaza abakinyi n'abantu nibyo myumvire bana yifite bakuremo umukinyi aravunika igikombe cy'isi kigiye gutangira akagisiba uzareba abakinyi bari irinda iyo bagiye kuremera ko afite impungenge ndabakumutoza ariko no fiche natuza basigaye nabakinyi bagirizo mungenge rero ndasiga ubukinyavunitse nakiri igikombe cy'isi asigararira umutoza wese udafite squad ihagije ibyanze bikoze erega nari kubikina wenyine ubikwaza nari kubikina wenyine ariko abakinyi be ni benshi nose gasoje ufitemo banga iriya yakandagiranaga ehe rifitemo banga uretse kabanda se gusa fonse nyo wicyo twemeranya kandi duhurizaho nuko ibyo aba bakinyi wenda basigaye bakabaye nabo batanga mu ikipe ya APR na nubu nabyo nibiragira ku rwego abantu babikeneye nyine woye nakubwiye nabo nabo ugutiramuti reka ngo yahaya passe alise tuvuga tutiramuti hari occasion nka zingahe twabonye atera n'amashoti imbere cyane iyo passe mutangaza ajya avuga muramvuga ko namuhajira zitanga azitanze ejo duhora tumunenga ariko ngewe ndavuga nti abo ba Ramti n'abandi ba ibyo bakagombye gutanga ibyo abakunzi ba Peri babakeneye mu ntibiragira ku kigero babikingana n'ibyo bakeneye ekipe yabo ihorana ihora abakinyi bari mu ikipe y'igihugu urumva ni umutozi uretse kwezi yamara oya ariko se wowe urabikasa ese mutisha ushaka ibyo turi mutima wawe ibyo turetse gato nakubwiye ngo ibyo turi gukina turabikina twenyine niba Emabru bari mu gutaka sibyo bitewe nuko ayahushije amavubi Emabru si igitangaza umukinyi umupira w'amaguru avunika nyine niryo nakubwira none ajye muri duwera bibona yakwishyira akagureje akigira mu ikipe y'igihugu afite Fredo umukinyi w'umupira w'amaguru ukinisha imbaraga Faustine nawe mera iki kintu kimwe ntabwo wabura mu ngenda cyane ku mutoza ibyo abakinnyi by'ubushobozi bw'abakinnyi bwo ni ikindi ariko ntabwo wabura abakinnyi barindwi bamunani mu byumweru bibiri bagira ngo baragarutse ukabakinisha rimwe bakongera batanagiye muri iyo match ngo bajye kuri team bari kuri bench bamwe ukundi kwezi ngo mbwire ngo umutoza nazana excuses z'uko wenda umupira w'umukino abakinnyi batarawufata systeme ze cyangwa se n'uburyo bwo kwikinira batarawufata ngo uzabure kwemera iyo excuses ye umutoza n'ikipe n'abantu cyane cyane crebe n'abantu bagomba kuba bari kumwe bakamenyerana umunsi ku wundi bakaba bari kumwe iyo batatanyije ibyumweru bibiri bakaza ukongera bagakina rimwe ukongera batatanya ibindi by'umweru bibiri ntago yarabamaranye igihe kingana iki mbere y'ikipe y'igihugu yabamaranye amezi anga ibamaze amezi abiri afata tubari kumwe bakina imikino mpuzamahanga none se bajya mu mavubi ntibakina wagira ngo bakina kerema ntakina yakinye ejo bundi imace Gilbert ntakina Gilbert we barafinda si ubanza mu wenyine ruboneka ntakina si gusimbura none se nyine ubwo niba batatu muri munani abandi baricaye
None se nibo badafite umwanya wo gukeneza. Ariko bicaye mu bipenshi. Bari waramenyereza ngo ikipe y'igihugu. Ariko nyine umutoza wakeneye kubahuza n'iki? Kubahuza nka crew. Kubahuza se yakinye match mpuzamahanga enye. Nyine akina super cup. Akina champion. Kuri team yari maze kugaragara. None ritime. None se mutangaza iyo bakinye bajya mu ikipe y'igihugu ritime iratakara. Nakubajije ngo Tanzania nta ikipe y'igihugu bagira. Bamara iminsi ngahe? Ko bari mu bihugu bishima none bamara iminsi ngahe? Mu barakina champion. Kandi wabatu ehe buretse gato. Buretse gato. Tanzania bagiye gukina champion. Simba jo yasifata indege buretse gato. Iragenda. Kandi wari kuvuga ngo habura icyumweru ngo ntibakinira ikipe. Oya kandi batitanga ryo mugira ngo kora ko batekereza cyane ikipe y'igihugu. Mapo. Kugwete subihakana. Ariko akazamo nicyo kindi none se Tanzania ko yo n'ubundi bivuga ifite cyo turayifite barayifite champion abashatse bakomeza ko barabizi ko bazanakina cyane cyo kibazo wana cyane barabizi ko bazayikiza bagongera karandira oya reka nkubaza igihe twebwe tumarana abakinyi ibyumweru bibiri bo nibamaze kimwe nyine natwe iwacu barabigabanyije twemere ko bo uko lige yabikinwa bitandukanye n'ibyo tuzakina ku cyumweru bo bakaba championa yabo kwa kane bari bukomeze baravuga bati nubundi twebwe turakina ibyacana ariko nubundi tike turayifite ntabwo ariko oya bo bubaha karandire yabo ya championa ariko nubwo nabo bari gutekereza nk'u Rwanda ngo bari gutekereza ibyacana umukinnyi ngo yanze ngo gukina ngo ukina n'imbaraga azajya gukina na Djibouti wowe uzashaka abakinnyi munabiganireho abakinnyi batekereza n'abantu bakina hanze babiburayi iyo batekereza kujya mu nationali mu gikombe cy'isi babitegura usanga batabikora hari n'ikipe nazo zibahisha ugasanga nka Real yabeshe ngo ntuzakararwaye ugasanga baranibihaniye ariko rero nanone ngewe nkavuga kugira ngo umukinnyi wabo agume kuri ritime nziza postinyu urwego rwo ni ruriya nta kintu kirenze cyane kugira ngo ni dasi abakinnyi ba APR bano banyarwanda ejo kwitanga byari gace cyane kandi ubundi nibo ngiye abo hanze se bari guhindura match abandi batitanga kandi bakinana abakinnyi babanje ni bangaye banyarwanda babare Ruvumbu ko yabaga muri Rayon Sport ubona abakinnyi ari abana akigenda akakwere ku rwego rwe umukinnyi w'umuhanga niba uramutari umuhanga buretse gato mutangaza ibyo uvuga ajya mu mupira niba aramutari umuhanga byerekane uko ritandukanye ari umutambiko hari akazi yo banamuteze niba uri Dawuda ubuze abakinnyi beza nyine niba batabigaragaje muri match umwe ntibagaragaje ntacyo bakoze ukatubwira uti suwane mutangaza none se kuri tenseri ho nubwo uvuga ngo yaje agahindura match ntabwo yari kwari kumwe ntiyatsinze ariko yahinduye match biragaragara ntiyatsinze match ariko byaragaraga ko yahinduye igikenewe cyari intsinzi ntabwo byo kubaho none barayibonye rero barayibonye sibyo nubwo kibaye kimwe ni ugiye kuba intambara nibyo mutangaza yagiye yaravuze ati nako nibyo fosi nyo yaravuze ati Ruvumbu yagiraga gutya agakora akantu ke kandi ukabona nake Ruvumbu ni uwa Rayon ntabwo ari Ruvumbu wa APR gihorere yari gukeneye umukinnyi nawe ufite ubushobozi nyine buri hejuru nibyo duhora tuvuga yes gusa cy'ingenzi kunabivuga n'amanota atatu nawe yari akenewe cy'ingenzi ni imbumbi ya tatu wayabonye burya uko waba wayabonye kose byo birabarwa mu mibare ntabwo bazavuga ngo ya tatu wabonye watsinze kimwe ku busa bazateranya amanota yose wabonye muri championa barebe niba kuko ari wowe wa mbere nyine utwara igikombe nyamara kandi wowe uragiye utsinda kimwe cya mbere n'amanota atatu byo muri rusange Gasogi rero itaha gutyo rwose nayo hari uburyo rwose uko yatangiye ntabwo ariko iri guko ihagaze ubu ngubu ariko ibyase ikipe ishaka igikombe hanini kuri Gasogi ibyo umuntu yavuga ubwo APR abakinnyi bayo berekeje mu ikipe y'igihugu Amavubi